Hey, murakaza neza kuri Rwanda nk'ibisanzwe n'umukobwa wanyu Nene ni buri mushyashya ndakwakiriye kandi buri musangwa ndagushimiye cyane kuba wongeye ukagaruka twaraburanye narabuze ndabizi byabaye ngombwa ko mfata akaruhuko ariko ikintu namaze kubona n'umuntu afashe akaruhuko kuri YouTube ubuzima burakuryohera kuzagaruka bikaba ikibazo nowe ikintu gitumye ngaruka no kubera ko suje nshaka kuvugaho yihutirwa nko mwabonye ku mutwe w'ivideo tugiye kuvuga ku bijyanye n'amatora like you guys ndikuvanga reka mbaze nangize akaruhuko kararyoha ubuzima bukaryoha and then kuzongera gufata kamera kumva ni stress so ngundagarutse kubera ko nubwo ntakoraga video abanyarwandakazi njyewe bumaze kuva campaign yatangira nsigaye ntuye mu Rwanda nsigaye mba mu Rwanda nyine mu bitekerezo ku buryo umva ngenda shaka kumenya abantu muri mu Rwanda umutari kujya muri campaign nimvuga campaign ndavuga kwamamaza umukandida wacu Paul Kagame like sinzi ibintu murimo buri munsi barumva naguruka nkaza yo mbega ibintu biryoshye ubu ndagira ngo nisabire like ni igitekerezo nyine ndabizi benshi muranseka ariko ubutaha kwiyamamaza saze biyamamaza no muri like I don't know I'm sure ko dufite like headquarters not headquarters but dufite like umuryango like aba ubwo ndi gushaka kuvuga gutera nk'ukuntu mu Rwanda like niba ari buri murenge cyangwa buri kagari bafite ngo umuyobozi wa FPR ibintu nk'ibyo mu rubyiruko cyangwa mu baki I'm sure ko no muri diaspora hari aba FPR benshi bahari umuryango bimeze gute dutirana ryari ukuntu se nishizemo Yego nyine twebwe abo umuryango nyine icyama FPR muri diaspora byifashe gute byayo makuru ndi kuyashakisha ko nabuze umuntu wambwira ati muri diaspora FPR yifashe gutya na gutya abayobozi naba or I don't know bahura ryari babigenza gute icyo ni kibazo ngiwe ngira ngo n'abantu yenda hari abantu benshi bashaka kubimenya ubutani twongera like amatora y'ubutaha FPR natwe twadukora aga campaign just for the vibe yo kwa abantu benshi bahuye kuriya like yo President Kagame like amaze I like image yengewe nakuze mfite na image ndi kubona ubu ngubu it's like a little bit different mbere naramutinyaga bati mgeni cyane nahura nawe nahita ndigita natitira ariko ubu ngubu it's like he's so friendly he's no rekwera kuba mu grandpere like n'ingero ze nyinshi umva ashyiramo abana oh my goodness yeah it's so good so njyewe njye kwamaza ntago mbizi ntago njana kwa ngo tumwamamaze ngo tora ariko nyine bira bintu bavuga muri style nari narabiboretse ko ndi kugenda mbyibagirwa ziriya ndirimbo like yo bunandi kwabwira ukuntu nsigaye nibera mu Rwanda ubu mbaje ibintu biri kuba muri Canada ndakuraye ntago nzi biri ko kandi ngira ngo natwe dufite amatora vuba ariko sinzi ngo biri kuva biri kujyaye kubera ukuntu maze iminsi nibereye mu Rwanda mu matora so kwa gatandatu ni ku cyumweru le 14 yes gutora ndashishikariza aba diaspora twese tugiye gutora nanjye kongera ngo tujye gutora umukandida wacu ikintu maze iminsi ndi gutekereza n'ukuntu kuri iyi myaka 30 by the way hari vlog ndi gutegura y'ibintu bike nagiye mfata mu minsi nari narabuze kugira ngo gusa tukacinge up nyine ndamenye ibyo nari ndimo twaributse mu kwezi kwa gatanu mfite utuvideo duke sinzi niba ndi budushyire muri iyi ngi cyangwa nzadushyira muri vlog reka nzadushyire muri vlog nzandi gukora iyo vlog yenda izaba irimo no kujya gutora ko ndashaka kuzajya gutora ntago byancika so nzakora obviously ntago byemewe gukamera mu cyumba cy'itora ariko
just urugendo, just the vibe, ubwo muzabane nanjye. And muri ibyo nashaka kuvuga nyine n'ukuntu kuri iyi myaka 30 nagize nayo ngo revelation ukuntu apasiteri n'abavuga ubutumwa bavuga ati narahishuriwe. I don't know, but nabonye u Rwanda mu isura nshya, mbona like President Kagame mu isura nshya, like many things ntari naratekerejeho. Ubu ngubu nibwo nabirealizing, like le 4 juillet tariki ya 4 hano muri Canada, it's like ngo Canada Day. Rero ku bantu benshi batazi histoire ya Canada, reka nze mbabwira akantu gato. Canada ifite abasangwa butaka bayo. Aba bazungu mubona ntago ari bo ba nyiri Canada, right? So hari abasangwa butaka cyangwa aba First Nation, niko abantu benshi bakunda kubita. Muri Canada nibo bantu ba mbere babakene bahari. Muri Canada nibo bantu benshi bari muri prison. Muri Canada nibo bantu benshi bari obese. Nibo bantu benshi babyara bakiri bato. Nibo bantu benshi bareka ishuri. Nibo bantu benshi, igihe mvuze benshi like pourcentage y'abantu bakoresha ibiyobyabwenge bari addicted. Nibo bantu benshi bafite ibibazo bya santé byinshi, batarya neza, baba babyibushye uko biboneye. Abantu benshi rero bakunda kubareba ukuntu, ariko nuko ko tutazi amateka yabo. Like birashoboka cyane yuko abanyarwanda ubu ngubu twe kuba tumeze nk'ukuntu abasangwa butaka bo muri Canada bameze ubu ngubu. I swear, like history yabo ijya gusa nk'iyacu. Bari bibereye mu gihugu cyabo, abazungu baraza, ubwo aba European n'abaki baraza babaza kubabeshya, bakorana amasezerano y'ukuntu bazajya babana bafashanya, hanyuma abazungu barabahinduka babambura igihugu. Abasangwa butaka bavuga ko bakorewe genocide. Guverinoma ya Canada ihora ibihakana, ariko urebye ukuntu babafashe, ibintu by'urubozo babakoreye, it's like a genocide. Ubu ngubu bahora bari mu bintu byo kuvuga ngo reconciliation. Obviously ntabwo abazungu bazareka igihugu ngo bagisubize abasangwa butaka. Ari nayo mpamvu usanga yenda hari amafaranga babaha just kwa kuri umusangwa butaka, hari pourcentage ubona buri kwezi y'amafaranga, kubera ko gusa uri umusangwa butaka cyangwa uri umumeti. Abameti baba ari abasangwa butaka bavanze n'abazungu n'ibiki byose. Anyways, aho nari ndi kugenda, aho naganaga no kuba nazana abasangwa butaka ba Canada. Okay, iyi video nyine nyiri recordinze hashize nk'iminsi mike cyane. Canada Day baye, niyo mpamvu bise binza mu mutwe. Nuko nyuma ya genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda, iyo tutagira umuyobozi muzima ufite vision, utekereza kure kurusha like le présent, yabatekereza le présent yari kuza bagafata igihugu, abantu bose bakoze genocide bakabica, abantu bose bakoze genocide nda bakabirukana, cyangwa bakabakorera nabo irindi yicarubozo byo kwiyishyurira ibibi bakorewe, igihugu kikaba nta vision gifite, cyangwa se akaba atatekereza ku buryo literally igihe wumvisha abantu bavuga ubuhamya bwa genocide na nyuma ya genocide ukuntu bongeye kuba abantu, iyo batagira ubuyobozi bwiza, iyo batagira umuntu ubareberera nk'umubyeyi utekereza ku banyarwanda, akabatekereza nk'umubyeyi, abantu barokotse genocide nibo bantu ba mbere bari kuba ari abakene, nibo bantu ba mbere bari kuba bakoresha ibiyobyabwenge, nibo bantu ba mbere bari kuba batarize, nibo bantu ba mbere bari kuba buzuye muri prison, nibo kubera ko nta guide wari uhari. Nibo ngo basangwa butaka muri Canada, impamvu bameze kuri bameze nuko ko nta guide bigeze bagira. Icyambere baraje kubera ko bagira ibintu bitwa nk'amaband cyangwa like banayita amafamiye manini, baba bafite abayobozi bara destruction nyine, bakora uko bashoboye kose kugira ngo umuco wabo, ikintu cyabashyiraga hamwe, abazungu bakora uburyo bwose bashoboye kugira ngo babisenye. Ikintu kibi cyane bakoze nuko babamburaga abana. Ndivuga ngo vision yabo ari kugira ngo babasirimure, ngo babakuremo ubusangwa butaka, ku buryo wasangaga umwana ufite imyaka 2, ufite imyaka 3
barazaga bakamwambura ababyeyi bakamujyana ahantu kure, like hashize imyaka ingahe nk'itatu cyangwa ine, hari ahantu bataburiye abana benshi, niyo ngo barafataga bakajyana ahantu hameze muri interna ari abana mu bigo by'ababikira n'abapadiri. Ibaza umwana w'imyaka 2 bakamwambura umubyeyi we bakamujyana ngo kugira ngo bamusirimure, bakamuvanamo imico ye yose y'ubusangwa butaka, bakamuhindura ikindi kintu kidafite. Ubundi wabuze umuco sinzi ukuntu abisobanura. Kubura umuco birakwica bikakwangiza ko nta vision ugira, ntabwo umenya uwo uri we, ntumenya aho uva, ntumenya aho ujya, urura ahantu uri lost. N'impamvu abakanada benshi hano bafite ibibazo byinshi byo mu mutwe, ibibazo iyo n'indi suje twazavuga nuko ko abenshi abazungu benshi hano muri Canada nta culture bafite, kandi culture iratuyobora. Nubwo ari igihe ngo culture y'ikinyarwanda si nziza cyane nziza, ariko kameme iduha vision, iduha umuyoboro, kuba ufite values za kinyarwanda, ufite ahantu wa partner ko ufite ahantu. Hano ndagira ngo nongereho yuko abo bana barabatwaraga muri izo interna bakabahohotera, bakabafata ku ngufu, abarwayi ntibabavure neza, mbese urumva bavaga aho ngo bafite trauma, bituma habaho generation zipfuye nyuma yaho ngaho, kuko niba warakuze baragutandukanyije n'umuryango wawe, umuco wabo bakawukwambura, bakaguhohotera, bakagufata ku ngufu, bakagufata nabi. Abarwayi nyine nabo ngabo babashyinguraga aho ku ishuri nyine, urumva umuntu ukorera atakwitayeho. Ibintu nk'ibyizo trauma nk'izo nizo navugaga. Hari ukuntu njya ntekereza nkavuga iyo abari njyewe ntago ari kure nari gutekereza pe, nari simbizi niba ari Imana yamuhumekeyemo n'intumwa. Cyara abantu bavuga ngo umubyeyi Kagame, nkajya mbaseka. Umukecuru ari kuvuga ngo umubyeyi Kagame buriya like but umuntu uvuze ngo umubyeyi Kagame burya abazi impamvu abivuze, nuko abazi aho yamukuye, abazi naho amugejeje, kandi akabashaka ko akomeza akamugeza imbere. Muri make nyine kugira ngo tucunguze uburyo umwete njye no ku kazi ya nagira ngo tugire kano kaganiro gato, twongere tugacinga up, nanabashishikarize kujya gutora, no kwishimira ahantu like u Rwanda rugeze. Ndashaka no kuvuga noneho ku bintu bimaze iminsi bivuga like ku ma social media zose bataka u Rwanda mu bibazo byose. Nza kubyina natekerezaga impamvu ibyo bintu byose biba, n'impamvu abantu benshi baba bari kurwanya Perezida Kagame, and then I realized nibutse ikintu kimwe cyabaye kirandakaza, ariko sinagitekerezaho cyane. Enda ko batabizi, hari aka business gato mfite ncuruza ibintu bya Kinyafrika, yenda bikoze mu mahembe, ibintu bivuye mu Rwanda, uduseke, utuntu nk'utwo. So nari mfite market, nkunda gukora market muri Sama. Ndagenda nshyiraho akameza kanjye ndicururiza, haza umuntu w'umuzungu w'umupapa mukuru, yari afite nk'imyaka nka 50 w'umukire. Rero abazungu ari ukuntu nyine umurebe ukabona ko ari inshakarafu cyangwa ari umukire. Ushobora kwibeshya yego, ariko akenshi ukuntu yifata, ukuntu avuga, ibintu yambaye yose, yari umukire. Araza hi ndisetswa nyine byo kugira ngo mbeshye abakiriya nyine bagure. Arambaza where are you from? Ndamubwira I'm from Rwanda. Ngo ya I was in Africa, blah blah blah. Iyo nayo ni indi suje ry'umuzungu umubwira ngo I'm from Rwanda. Ngo my friend was in Nigeria. Ngo I don't know if you've been there. That's even better. How ari jya kubwira ngo mfite umushuti wanjye ngo muri Nigeria, ngo sinzi niba umuzi. It's like babumva Africa ari one village, and then anyways, yeah, education yabo ya geography is so limited ku byo biteye umujinya. Ariko ibyo biri out of topic. Icyo nashaka kuvuga nuko umugabo byaje kurangira, ariko umbwira ngo ukuntu yagiye muri East Africa, ngo u Rwanda ngo nicyo gihugu atakunze cyane, ngo yarahagiye ngo ahita have. Then I was confused. Nicyo utakunze mu Rwanda? Ngo he was too clean.
excuse me sir, literally nuko namubwiye ko ntawe numvaga ikintu ari gushaka kuvuga ngo ya ngo I went there ngo then ngo I didn't like it, ngo was too clean, ngo too organized, ngo so I moved, ngo I went back mu kindi gihugu ntari buvuge cy'abaturanyi kibamo akavuyo. And I was like so ndaza gufata pause kwitekereza. So you're saying that your stay in Rwanda wasn't good because it was too clean for you? Ngo ya ngo ngiye ngo my idea ngo of Africa, ngo the side of Africa ngo I wanted ngo was ngo the Africa ngo that mbese ashaka kwaza agasanga amashashi y'umukara ari kuguruka, agasanga kavumbe ahantu hose, agasanga nta mihanda, agasanga rigore zacu zuzuyemo ibikarito n'ama nyine ya myanda mujya mubona ahandi. Ngo we ngo niyo yashakaga, ngo niyo mpamvu yagiye muri icyo gihugu kindi, ngo ibyo bigaragaza ngo ku Rwanda ngo they are trying too hard, ngo ntabwo byumvikana ngo ku gihugu cya bro. Yavuze ibintu nuko nyine ntabwo nashaka guteza akavuyo ngo n'abakiriya bari kureba ibintu aho ngaho ku ruhande bagende, ariko numvaga ibintu biri kunzamukamo bigeze neza like you're so stupid like ibi mbivuze kugira ngo tujye twibuka yuko aho u Rwanda rugeze, aho turi kugana, it's a dream. So hari abantu benshi batabyishimiye stability dufite, hari abantu benshi batayishimiye, and I pray buri gihe kugira ngo abo bantu bashaka kudestabiliza, meaning uwo muntu wavuze ibyo bintu ntago yishimiye ko u Rwanda rutera imbere. Ngo yaba ngo ashaka igihugu ngo kiri clean, ngo yari kuguma hano, ngo nta mpamvu yari kujya hari. Ni ukuvuga ngo uwo muntu afite ubwenge buke cyane. Burya kugira amafaranga ntabwo bituma umuntu agira ubwenge. Hari abantu benshi bafite ubwenge badafite amafaranga, hari abantu benshi bafite amafaranga ariko mu mutwe wabo harimo iki, ntangiye kuvuga ijambo ribi, ariko buri muntu complete aho ngaho mu mutwe wabo harimo igikoma, ubufu. Uwo muntu rero urumva opportunity yose yabona yo kudestabiliza iterambere n'amahoro y'u Rwanda yayikoresha, kandi uwo ni umwe gusa wabaye stupid enough kubivuga, kuko abantu benshi babitekereza babyifuza, niyo babonye opportunity bagira icyo babikora ariko yenda batabivuga. And yeah, so ibyo mbivuze kugira ngo icyo kintu tujye twibuka, buri munyarwanda mu mutwe we ajye yibuka kwirinda ikintu cyose cyahungabanya ubumwe bwacu, cyahungabanya iterambere ryacu, ryahungabanya vision yacu, kuko hari abantu benshi bifuza ko dusubira muri zagara, dusubira inyuma, dusubira muri ibyo nyine. Uwo musazi kuno ndi kumwita umusazi kandi ari umuntu nyine w'umukire. Niza bavuga umuzungu w'umukire nukanyira ngo umukire gutyo, usanzwe niba abakire baba bafite inzu zifite ibyumba 8, amadusha ngaya make. Ako karakantu kugira ngo dutekerezo tukibuke, peu importe vision ihari, peu importe ibivugwa, peu importe ibiki, umutwe wawe ujye wibuka buri gihe gusigasira amahoro n'iterambere ry'u Rwanda. Niyo vision ubwo nibyo jambo ngenderaho buri gihe cyose. Ni nacyo gukunda igihugu bivuze rega. Ngiye naje gusanga gukunda igihugu ari ugukunda abanyarwanda n'iterambere ry'abanyarwanda n'amahoro y'abanyarwanda. Abantu benshi bavuga ngo gukunda igihugu ni ugukunda territoire. Gukunda territoire nyine ngo ubutaka bw'u Rwanda, nta kintu bimaze kuba wakunda territoire y'u Rwanda udakunda abanyarwanda. Kuri njyewe gukunda igihugu, gukunda u Rwanda ni ugukunda abanyarwanda. Ari nacyo kintu akenshi kima courage yo kuza gukora video, kuko mba nzi ko ndi gufasha abanyarwanda bagenzi yanjye. Hari abantu benshi yenda kuva mu Rwanda bakajya mu kindi gihugu ariho bazakura amaramuko, utuntu twose nize, utuntu n'utundi, akantu k'ubwenge numvishe nzi nkaba naza kakavuga no kugira ngo mfashe abanyarwanda bagenzi banjye nayo tubyangire mu Kinyarwanda, kubera ko kuri njyewe niko gukunda igihugu kwanjye, nibwo buryo bwanjye bwo gukorera igihugu cyanjye cyambere. Nta kabaragangira ko kuba najya kuba umusirikare, ndanashaje ndakecuru nubwo banyakira mu gisirikare, ndi mugufi ntibanya yo
ibintu byose byo kuza umusirikare ndago babinyemerera, ndago banyakira, kujya muri politike simbizi. Nubwo uyu munsi ndi kuvuga wajya wundi umupolitician, ariko na oya kari akantu gusa ko kugira ngo ibe nka gratitude ku mubyeyi wacu Kagame, umukandida wacu. Indirimbo ndi gukunda rero, nsoza mbabwira indirimbo ndi gukunda. Se nayo mpamvu ndaza kuzishyiramo hano, ariko YouTube ishobora kuza, YouTube ishobora kumpa strike or something. So izo ndirimbo nyine nizo mba ndi kureba abantu bagiye kwiyamamaza, nongere mbisubiremo. Uyu munsi turi kwa kangahe video nyikoze hano, ariko akane ubwo mwe murayireba kwa gatanu mu gitondo. Twebwe aba diaspora muri Canada tuzatora le 14 ku cyumweru, mu Rwanda muzatora kwa mbere. At least twe tuzatora mbere yanyu. Icyo basi kinshimishije, kubera ko kwiyamamaza byari biryoshye mwenyine. Abantu benshi babonye Perezida Kagame bwa mbere. It was a good experience nkurikije ibyo nabonye. But at least natwe ikintu tubarusha nuko tuzamutora mbere yanyu. Tuzamutora mbere yanyu. Nzabereka akanuze kuri veni yanjye, se bizemera. Nzaza mbyemera mbere kukuntu ngiye namugize Perezida mbere yanyu, namutoye mbere yanyu baya. So tuzongera kuvugana ryari ku nsinzi. Nzakora vlog y'ukuntu nagiye gutora. Anyways, mwakoze kubana nanjye. Iyi video nyikoze nta hantu nanditse, nagendaga mvuga gusa ibintu binjira mu mutwe. Ndizera ko hari umuntu iri bufasha, kandi nitagufasha ndakundi. Niba navuze ibintu byinshi bitumvikana utishimiye, at least utahani ibintu by'uko gukunda igihugu ari ugukunda abanyarwanda, kandi ko tugomba gusigasira ubumwe bwacu, amahoro yacu n'iterambere ryacu, ko hari abantu benshi batabyishimiye bashaka kudusubiza rudobya. Hanyuma nukuzahura twese tugiye gutora umukandida wacu Paul Kagame. Mwakoze cyane kubana nanjye, naho utaha. Ciao ciao.